Abakunzi ba Mr. Joy ndamumeze mute nkuko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu reka amakuru yatatu yahere muri Congo ni mu gihe Perezida Tshisekedi Chilwa uyu nguyu ari umuperezida ukomeje kugenda ahangana na Yoweri Museveni mu makuru yabashije gusohoka muri iki gitondo nuko ingabo za Sada zigiye kuza mu gihugu cya Congo ni mu gihe rero baje mu butumwa bw'amahoro kugira ngo babashe kunga aho bitari kugenda neza hagati y'igisirikare cya M23 ndetse n'igisirikare cya FARDC. Nshuti bakunzi ba Mr. Joy and TV nkuko dusanzwe tuyabagerezaho gatanu kuri gatanu kandi nta wundi uyabagezaho ni Mr. Joy and kimwe nkuko tuyabagezaho buri uko bwije nuko bukeye. Nakubwiza kuri wewe utarakora sabone cyangwa se subscribe ikingiki nicyo giye ugomba kubyubahiriza siga ubundi buri ikintu cyose cyari cyo cyose kigomba kuzajya kikugeraho uko ubishaka. Reka makuru yacu tuyahere mu mujyi wa Goma aho bikomeje kugenda bivugwa ko byanze bikunze M23 yakajije umurego ndetse ikaba ishaka kwegukana inzu ya Perezida Tshisekedi ndetse ni mu gihe yabirimo amabanga menshi cyane ariko igisirikare cya FARDC kikaba kiri kwemera kuhasiga ubuzima bitewe n'uko hari ibintu byaba birimo barimo barengera muri iyi nyubako ya Perezida Tshisekedi. Ni mu gihe Perezida Tshisekedi akimara kubyumva yabuze amahoro ndetse arimo yiyambaza amahanga yose ko yagira icyo akora kuri uyu mutwe wa M23 bitewe n'urugomo ruri kugenda ruba hirya no hino ndetse bikaba bimaze kuba agaterera nzamba. Perezida Tshisekedi ni umuntu ki? Perezida Tshisekedi ni umuntu wahoze atera amahane kugezana n'izi saha akaba ajambije umutwe wa M23 ndetse akaba yaranze kuva ku izima ndetse akaba yaravuze ko byanze bikunze bagomba kuzahangana gututsa hasi kugera hejuru ndetse ibi ngibi byose bikaba biri kugenda biba M23 ibashyira ku ikosora ndetse inabakubitira amwihaniro. Nshuti bakunzi ba Mr. Joinda nakubwiza ukuri weho utarakora sabone cyangwa se subscribe karebu ikingiki nicyo giye ugomba kubikora kugira ngo tubashe kugendana buri uko bwije nuko bukeye. Reka amakuru yacu tuyakomereze mu mujyi wa Bukavu aho bitangiye kugenda bivugwa ko byanze bikunze Perezida Tshisekedi ari gukoresha ikimenyane kidasanzwe ndetse akaba ari uduce turi kugenda tugaragaramo uko byanze bikunze Perezida Tshisekedi akaba ari kuvuga ko bimaze gufata izindi nzira ndetse bikaba biri kuvuga ko bimaze gufata indi ntera ikomeye cyane mu gace ka Bukavu abaturage bamwe na bamwe bari kugenda bicwa buri saha n'umunota. Ntitwavuga amakuru tugende twirengagiza ibibazo biri kugenda biba muri aba baturage aho amahanga amwe n'amwe ari kugenda hasiga ubuzima ndetse baje ngo baje gutabara ariko byose bikaba ikibazo gikomeye cyane. Ntabwo twasiga aka gace tubaye tugiye kubabwira ni mu burengerazuba bwa Congo aho bikomeje kugenda bivugwa ko Perezida Tshisekedi nono yagiye kuhashyira ibitwaro bikomeye cyane ndetse n'abarinzi b'inararibonye kugira ngo babashe guhashya ndetse banatangire n'uyu mutwe wa M23 nubwo bitarafatirwa igisubizo gikomeye cyane ndetse bikaba bimaze gufata indi ntera ikomeye cyane. Mu baturage bamwe muri bo nuko bamaze gufata utwabo bagiye kwimuka ndetse bakaba bagiye kuva muri iki gihugu cya Congo bitewe n'umutekano uri kugenda uzamuke muke kandi ibi ngibi byose bikaba biri kugirwamo n'uruhare na Perezida Tshisekedi akaba ari gushyiramo ubugome budasanzwe aho ari kuvuga ko nta munyamurenge n'umwe akeneye mu gihugu cye byanze bikunze kandi nta n'amasezerano azigera agirana n'umutwe wa M23. Ntabwo twabagezeho amakuru twiyibagize ibibazo biri kugenda bibera mu mujyi wa Goma ndetse aho umujyi wa Goma usa nk'aho ugiye gufatwa na M23 ndetse ukaba ugiye gushyirwa mu biganza bimwe byose cyane bikavuga ko byanze bikunze Perezida Tshisekedi ahantu yicaye ko nta mahoro afite ko nta mutuzo afite ndetse bikaba bimaze gufata indi ntera ikomeye cyane. Ntabwo twabagezeho amakuru tugende twirengagiza ko igihugu cya Uganda ko cyemereye inkunga M23 iyi ndege imubona MI25 ikaba igiye gukoreshwa n'igisirikare cya M23. Nshuti bakunzi ba Mr. Joinda wowe nta kindi usabwa usibye gukora sabone cyangwa se subscribe like share comment asigaye ubundi tukagendana uko bwije nuko bukeye. Reka tubashe kunyarukira aha ngaha mu gihugu cy'Ubufaransa ndetse kikaba kiyoborwa na Emmanuel Macron ndetse akaba yaje kwemerera inkunga Perezida Tshisekedi Chilombo ndetse akanamubwira ko byanze bikunze agomba
uzahabwa umusanzu ukomeye cyane kugira ngo abashe kuba yagera aho aba cyangwa se naho yivana. Ni mu gihe ibi byose biri kugenda bikorwa hirya no hino bikanemezwa ko byanze bikunze noneho Perezida Tshisekedi afite akanyamuneza kadasanzwe. Nshuti bakunzi ba Mr. Joinder, ba Mr. Joinder TV, nk'uko rero natwe twiyemeje ko tuzajya tubagereza amakuru ku gihe basha gukora ibyo twakubwiye kugira ngo tubashe kugendana gatanu kuri gatanu. Ntabwo twababwira amakuru twirengagize uyu mugabo bita Joseph Kabila, uyu ngo akaba yarasanzwe afite umwanya ukomeye cyane ndetse akaba ari n'umugabo usanzwe avuga ijwi rikijyana. Muzi yuko mu minsi iri imbere yari perezida wa Congo, ariko ku bwumvikane bwinshi cyane ndetse n'amahoro menshi cyane nuko yageze aho akemera ubwumvikane by'uko yavaho ndetse hakaba hajyaho mugenzi we, ndetse mu gihe bari bafitanye n'umubano ukomeye cyane, ariko ibi byose bikaba byaraje gucika. Nshuti bakunzi ba Mr. Joinder, wewe nta kindi usabwa usibye kudukurikira gatanu kuri gatanu, ndetse tukaba twanabashimira na support mu gisanzwe muduha, ndetse ikaba igeze ku rwego rwiza cyane, ndetse akaba ari no kubw'imbaraga zanyu n'ububasha bwanyu n'inzira nyinshi cyane zikomeye cyane, bikaba bivugwa ko byanze bikunze bigomba kuzafata indi ntera ikomeye cyane. Ntabwo twavuga amakuru twirengagize uyu mugabo bita Moise Katumbi, uyu ngo akaba ari umugabo usanzwe akora amateka atigeze abaho no mu buzima, ndetse akaba ari n'umugabo ukunzwe cyane aho Perezida Tshisekedi amugendera kure bitewe n'uko amubonamo impano zo kuba yaba perezida wa Congo. Ni mu gihe Moise Katumbi ubwo yahuraga n'ibibazo ndetse agiye no kuraswa n'ingabo za FARDC, ubwo yari agiye kuri Kinshasa Centre ndetse bikaza kuba ngombwa ko aza kuhasiga ubuzima, ariko kubw'amahirwe ingabo zari zimukikije nizo zaje kwakomereka, ari nayo mpamvu yaje kwandika kuri Twitter akavuga ko Perezida Tshisekedi yihererana ubuyobozi wenyine adashaka ko abandi nabo baba abayobozi, kandi ibi ngibi bikaba bimaze gufata urundi rwego rukomeye cyane. Nshuti bakunzi ba Mr. Joinder, nk'uko twavuze ko tuzajya tubagereza amakuru ku gihe kandi nta rwango rwinshi cyane, tukabasha no kubashimira mu byiza mukomeje kugenda mutugaragariza no kubungubu kuri izi saha ibintu bikomeye ndetse bimaze guhindura andi mateka atigeze abaho muri iki gihugu cya Congo. Abaturage bamwe na bamwe bari kuvuga ko Perezida Tshisekedi kuva yakwiyamamaza no kuva yafata intebe y'ubuperezida ko nta kintu na kimwe yigeze akora agifite agaciro, ahubwo yabashije kurangarana iki gihugu cya Congo ndetse akaba yaragisize mu bukene budasanzwe. Ni mu gihe ibingibi biri kugenda bivugwa ko byanze bikunze Perezida Tshisekedi nubwo ibingibi biri kugenda bikorwa ndetse akabasha kwirengagiza izi ngabo za M23, nuko ubu ngubu bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane, ariko bikaba bitarabonerwa igisubizo. Nakubwiza kuri weho ayo ureba aya makuru nuko tuba twayashakishije hirya no hino ndetse tukayabagezaho, ari amakuru yizewe cyane, aho ubu ngubu kugeza kuri izi saha hari andi twabashije kubategurira, ndetse ubu ngubu tukaba tugiye kuyasoza tukaba tugiye kubagezaho ayandi mu kanya. Basha gukora sabone cyangwa se subscribe, naho ndabagezagaho amakuru ni Mr. Joinder.